yenkubiswe ndi kumubuza gutora inkweto mu nzu azifata ku ngufu nibwo yafataga gutya akaboko ahita kagonyora arazisohokana ndamureka ntago bikwiye rwose nta gaciro gake kuko natwe tubarwanye tuba twarwanye ugasanga hano havutse ikibazo ugasanga ni intambara uko njyana igifunsi hano bitamwitaza inkweto zijugunya mu ntuza ajugunya n'uriya muhungu uriya mwana turabuye tutuwejya mu nzu muhunge ukinge ibi birahoho muzungu agumye yicara ahangaho yuhamagara uriya muhungu nyirabyo nibwo mubonyaga aya nagikwiye kuko ukurikije uko abaturage bahari barimo kubivuga aje ngarwana niba uriya yaramuri midene sinawasanzemo ko mbyumvishe ashobora kuba aje nabi rwose akanarwana ubonye ko nawe shati yamucikiye ariko ntabwo byari byo muri makeye. Agana ku isa 9 n'iminota 15 kuri aya manywa kuri uyu wa mbere nibwo mu murenge wa Muhima habaye nk'igisimirwano aho umuzungu bivugwa ko ngafite ubwenegihugu bw'Uturukiya yarajaje kwishyuza ngo umuturage yakopye televiziyo nyamara ntiyamusanga abwo yageragaho uyu musore bivugwa ko ahacururiza inkweto nibwo yinjiye muri rino duka ngatangira kuyoragura inkweto ashaka kuzitwara ari kumwe n'abakozi be ariko abaturage bagerageje kumubuza niko kubadukira arabakubita. Ubwo twageragaho ikibazo cyabereye muri uyu murenge wa Muhima n'ubusanzwe ababibonye bagaye imyitwarire y'uyu muzungu ngo kubera yuko bidakwiye iyo bavuga ko yambuwe ngo yakagombye kwiyambaza urwego rw'ubugenzacyaha ribu cyangwa se polisi akaba arizo zimwishyuriza aho kuza kuyoragura inkweto z'uyu muturage yenkubiswe ndi kumubuza gutora inkweto mu nzu azifata ku ngufu nibwo yafataga gutya akaboko ahita kagonyora arazisohokana ndamureka ntago bikwiye rwose nta gaciro gake kuko natwe tubarwanye tuba twarwanye ugasanga hano havutse ikibazo ugasanga ni intambara uko njyana igifunsi hano bitamwitaza inkweto zijugunya mu ntuza ajugunya n'uriya muhungu uriya mwana turabuye tutuwejya mu nzu muhunge ukinge ibi birahoho muzungu agumye yicara ahangaho yuhamagara uriya muhungu nyirabyo nibwo mubonyaga aya nagikwiye kuko ukurikije uko abaturage bahari barimo kubivuga aje ngarwana niba uriya yaramuri midene sinawasanzemo ko mbyumvishe ashobora kuba aje nabi rwose akanarwana ubonye ko nawe shati yamucikiye ariko ntabwo byari byo muri makeye. Umwana wari urimo gucuruza inkweto muri rino duka kuri mikoro za BTN yadusobanuriye uko byamugendekeye mbongi nari ndimo ndacuruza mbona umuntu aje yinjira afata inkweto mubuza gufata inkweto ndamubwira ati bosi ntawe uhari nibwo yahitaga agira yari umukiriya yari ntabwo yari umukiriya aje ambwira gusa ko yari ari kwishyuza ibijyanye n'ideni rye hari icyo uriziho ntacyo mbizi niko gufata inkweto zimwe arazifasha zikize mu modoka arazitwara kuri ubu ngubwo habaye gisa nk'imirwano ariko hano yashatse kuza arwana mu nzu atwaye inkweto zifite agaciro k'amafaranga angahe zo nizingane atwaye inkweto zifite agaciro k'ibihumbi 100 yenda bifata nk'akarengane twifuje kugira icyo tuvugana n'uyu muzungu ndetse n'abakozi be natwe ubwacu n'ibikoresho by'akazi ashaka kudukubita dukizwa n'abamotari bari bashungereye ku ruhande rw'uyu muturukiya tutabashije kumenya neza nimba yo kuko yaba ari umuturukiya yirinze kugira byinshi adutangariza ahubwo akomeza kugaragaza igisa n'amahane ibi byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Muhima atwizeza ko agiye kuhagera kugira ngo akurikirane iby'iki kibazo ndetse banareba imyitwarire y'uyu munyamahanga bamwe mu baturage basanzwe bamuzi nabo bavuga ko ibyo akora ari bihabanye n'ubucuruzi ngo kubera yuko nawe ubucuruzi akora ari nko kuzunguza ngo bitewe n'uko afata imodoka akayishyiramo ibicuruzwa bitandukanye nk'amateleviziyo amatelefone ndetse n'ibindi bitandukanye ngo akagenda abikopa abaturage ibyo bise kuzunguza ibintu byinshi cyane tapi za amasorori amateleviziyo acuruza mu buryo urebye busa n'ubunyuranye n'amategeko ari nk'umuzungu zawe niyo mpamvu imodoka yabo yababonye ikiruka nka ribipakiye ibi ngibi mwabyakiriye mute murasaba iki ibi ngibi urebye nawe nta gaciro yihaye ni ukwisuza gusa kuko nimba ari umunyamahanga niba afite nasiyonarite ntabwo yemukira abanyagihugu nyiri iri duka ryaje guterwa n'uyu muzungu adahari ubwo yahageraga yadusobanuriye inkomoko y'iri deni arimo kwishyuzwa muri ubu buryo
icyo rishingiyeho birambabaje ahubwo bigenze buti bundi bwo ikizi nari impari bampamagaye hari umuntu ari kwa muganga nari ngiye gusura inje bambwa ko hano ari ku Rwanda tavuga ku mafaranga mufite n'igihe twatuvuganye ntabwo nakarenze igihe ngo nyamu icyo cyaje gitararenga igihe cyo kumwishyura cyaje gitararenga nge najyaga mubaze gucyaza nyambuti yaje mu kazi wewe bakwita nde Mandela Mandela ubusanzwe inkweto yagukopye zari zifite agaciro k'amafaranga angahe ni televiziyo iranahari nimaze kumwe ibihumbi ijana na mirongo icyenda magana ijana na mirongo icyenda musigaye amasengani urakoze cyane mutubwire ku bijyanye n'iyi kesi nkaho nk'abaturage mubibonye uyu muzungu we ni muntu ki gusa ikigaragara cyo yishyushye nabi kubera ko aje muri gahunda yishyushye nabi kuko aje muri gahunda itari ngombwa twebwe azisanze hano aho twari turi kumwe n'uyu mukozi yinjira mu iduka atwara inkweto z'uyu mugabo ukoreramo hano amaze kuzitwara rero uyu muhungu igihe arwana nazo zimwambura kuko ataramuzi batajyanye amasezerano ahita arwana n'uyu muhungu niko kugira ngo bamucireho imyenda ibi mubyakiriye mute kuruhande rwanyu Ni ubu disipline kuko ntabwo waba uri umuntu w'umunyamahanga yo kwitira abantu mu gihugu cyabo kandi hari inzego za leta agomba kwitabaza hari RIB mu gihe cy'amasezerano y'abagiranye batuzuye akitabaza RIB ariko ntabwo kwihanira akoze cyane muzehe wibi ngibi ubonye njyewe banyita umaze kabiri faransa uyu muzungu araje asanga hano twari turi hano araza ahita yinjira mu nzu abaza uyu muhungu tumubwira ko shebuja nyine adahari yinjira mu nzu afata inkweto imiguru ine tubasha imwe kuyimwambura nyine turabunga tuti wihangane tubwira nyine umusemurire twihangane nabyo ntahari naza murumvikane tugerageza kumuhamagara kuri telefone arangije ankubise n'igipfunsi hano baragukubise anteye igipfunsi hano ku rutugu mubwira nti uhave wikwambura umuntu inkweto zimwe afashe ebyiri imiguru ibiri inyuranye ayijugunya hariya mu modoka ibi birakwiye ntabwo bikwiye rwose ni agaciro gake kuko natwe iyo tuyabarwanye tuba twarwanye ugasanga hano havutse ikibazo ugasanga ni intambara kuko njya ntigipfunsi hano bitamwitaza inkweto azijugunya mu ntuza ajugunya n'uriya muhungu uriya mwana turabwira tuti wajya mu nzu muhunge ukinge ibi birahoshwa umuzungu agumya yicara ahangaha duhamagara uriya muhungu nyirabyo nibwo mubonye ejo ntabwo bikwiriye isaba ni isaba ngo ahangaha ingumi ivugije ubuhuha yewana njye nibwo nihagera ntabwo nabimenye neza nsanze nanjye biraho burya ko sinamenya abaharwanya bariho ukurikije ibyo wumvishe n'ibibaye imyitwarire y'uyu muzungu urumva kwiye bimeze bite aya ntabwo ikwiye kuko ukurikije uko abaturage bahari barimo kubivuga ajenga arwana niba uriya yaramura imideni sinawasanzemo ko mbyumvishe ashobora kuba aje nabi rwose akanarwana ubonye ko nawe ishati yamucikiyeho ariko ntabwo byari byo muri makeya murakoze abakozi b'uyu muzungu nyuma yo kubona abaturage barimo kugira byinshi badusobanurira ku cyateje izi mvururu bahisemo kujya mu modoka irimo gukorerwamo ubucuruzi bwabo bw'ibyo bagenda baha abaturage ari naho hari hashyizwe inkweto bikekwa ko uyu muzungu yari amaze gufata muri rino duka mu buryo bw'ingufu bahita batsa iyi modoka bakuramo akabo karenge barasaba ko yaba ambasade uyu munyamahanga aturukamo ndetse n'inzego z'umutekano bakagombye kumukurikirana ku bijyanye n'imikorere BTN TV mu murenge wa Mwima wo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi mbonye nari ndimo ndacuruza mbona umuntu aje yinjira afata inkweto mubuza gufata inkweto ndamubwira ati bosi ntawe uhari nibwo yahitaga agira yari umukiriya yari ntabwo yari umukiriya aje ambwira gusa ko yari ari kwishyuza ibijyanye n'ideni rye hari icyo uriziho ntacyo mbizi niko gufata inkweto zimwe arazifasha zikize mu modoka arazitwara kuri ubu ngubu ngo habaye gisa nk'imirwano ariko hano yashatse kuza arwana mu nzu atwaye inkweto zifite agaciro k'amafaranga angahe zo n'izingahe atwaye inkweto zifite agaciro k'ibihumbi ijana genda bifata nk'akarengane twifuje kugira icyo tuvugana n'uyu muzungu ndetse n'abakozi be
natwe ubwacu n'ibikoresho by'akazi ashaka kudukubita dukizwa n'abamotari bari bashungereye. Ku ruhande rw'uyu muturukiya tutabashije kumenya neza nimba yo kuko yaba ari umuturukiya yirinze kugira byinshi adutangariza, ahubwo akomeza kugaragaza igisa n'amahane. Ibi byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge wa Muhima, atwizeza ko agiye kuhagera kugira ngo akurikirane iby'iki kibazo ndetse banareba imyitwarire y'uyu munyamahanga. Bamwe mu baturage basanzwe bamuzi nabo bavuga ko ibyo akora ari bihabanye n'ubucuruzi, ngo kubera yuko nawe ubucuruzi akora ari nko kuzunguza, ngo bitewe n'uko afata imodoka akayishyiramo ibicuruzwa bitandukanye nk'amateleviziyo, amatelefone ndetse n'ibindi bitandukanye, ngo akagenda abikopa abaturage ibyo bise kuzunguza. Mo ibintu byinshi agendana mama tapi za amasorori, amateleviziyo acuruza mu buryo urebye busa n'umunyuranye n'amategeko n'umuzungu zawe. Ino mpamvu imodoka yabo yababonye ikiruka nkari bipakiye. Ibi ngibi mwabyakiriye mute, murasaba iki? Ibi ngibi urebye nawe nta gaciro yihaye ni ukwisuzuguza, kuko nimba ari umunyamahanga niba afite nationalite ntabwo yahemukira abanyagihugu.